twifatanya n'Imana. Imana natwe izatugaragaza, izatwiyereka. Uyu yitwa Amoni Niyonagize, umwe mu bayobozi mu itorero ry'Abadivantisiti b'umunsi wa karindwi rya Ezapage hano i Gitwe. Ntabwo umuntu yakunda Imana ngo Imana nayo imwirengagize, ntibishoboka. Kuri uyu wa nyuma w'isabato tariki ya 17 z'ukwezi kwa kane umwaka w'2026 ari kumwe na Echo de Light Choir hano i Nyamirembe muri gahunda yo gutangira isabato. Iyi ndirimbo nziza muri iyi njyana idasanzwe ntigucike, ni mu kanya. Ariko iki cyigisho cyiza ni umwihariko uzakugeraho mu minsi iri imbere. Nyuma yo gusoza iyi gahunda igizwe n'izi ndirimbo, murakurikira ijambo rigufi Pastor Muvunyi Charles, umuyobozi mushya w'intara y'ivugabutumwa ya Nyamirembe yatugejejeho, hamwe n'isengesho ryashoje iyi gahunda. Ntimujye kure, tubane muri iyi gahunda. Njye ndi Samuel Niyodusenga.
isabato ya gatatu y'ukwezi kwa kane, ariko dushimira Imana kuba yaremeye none ko nza kugira ngo dufatanye umurimo. Rero yatangiye umurimo, ni nayo izagenza gute? Nitwishingikiriza mu mbaraga zayo, ibwira yuko byose bizashoboka ku bwayo. Rero ejo hari gahunda y'uko ubuyobozi bwa Filidi buzaza kutumurikira abizera, sibyo? Rero bisa naho tugiye imbere y'umuziki, ariko nabyo ni byiza yuko mumenya ko mufite umushyitsi, sibyo se? Rero ejo bazabanyereka bababwire, ubwo noneho nanjye mbona uburenganzira bwo kuvuga nisanzuye irindika ryose. Rero ejo muzabe muhari, ubuyobozi bwa Filidi buzatugenderera, tuzabana nabo mu gitondo ndetse na nimugoroba. Ni umugisha kuri twe. Imana ihabwe icyubahiro. Numva twavuga tugasenga, gusa tunashimira abashyitsi babanye natwe muri nimugoroba, dutangije neza. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Reka dusenge. Uhoraho Mana yacu, turakunezerewe cyane muri uyu mugoroba kubw'ineza yawe n'urukundo rwawe, uburinzi bwawe butarondoreka, butubana umunsi ku munsi, uturwanirira intambara izo twarebesheje amaso yacu n'izo tutarebesheje amaso yacu. Turagushimira ko turiho turi bazima, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Watubajije nanone kugera muri aya masaha y'isabato, umunsi w'ejo ukaha umugisha, kandi ukawuduha kugira ngo natwe turuhuke. Natwe turifuza kwezwa nawe. Ugirire neza buri mwana wawe wese uri aha ngaha. Tuje dufite ibibazo ndetse twifuza kubona ibisubizo tugukomoyeho. Rero turinginze cyane kugira ngo imbaraga yawe irusheho kubana n'imitima yacu, kugira ngo isabato nk'uko yera natwe tweze, bityo amazina yacu akomezwe mu gitabo cyawe. Ugiye kuvuza impanda ukaza kujyana abana bawe, natwe Nyagasani tuzabe muri uwo mugabane w'abazaragwa ubwami bwawe. Turagushimira abashyitsi bawe natwe muri uyu mugoroba, korali Ekonderayiti ndetse n'umubwiriza Moni, amagambo batubwiye binyuze mu ijambo ryawe ndetse no mu bihangano by'indirimbo. Turinginze ngo Umwuka w'Imana ushobora gukomeza kubashimangira mu mitima yacu, maze turusheho kwibona no kuyasobanukirwa, adutere imbaraga n'umwete no kwitegura ingoma yawe, maze tuzibanire nawe iteka ryose. Dusabiye umurimo wawe hirya no hino ndetse no mu kirere cy'iburasirazuba, umugaragu wawe aherereye. Satani yagabye ibitero, ariko tuzi ko yatsinzwe. Ukomeze umutsinde kandi umutsinde iteka ryose, bityo umurimo wawe ukomeze ukurweho, utegutse ingoma yawe, maze tuzibanire nawe aho tuzakunezera mu iteka ryose. Aya masaha rero dukomeje kukwiragiza, ukomeze kuyaturindiramo, ndetse ubwo tuvuye aha ngaha tugambira kuzongera kuhaboneka ejo mu gitondo, Nyagasani uzabidushoboze, nubwo tuzarushaho gushima izina ryawe. Uduherekeshe umugisha wawe n'abakora ingendo za hafi ndetse n'iza kure, twese tugeze mu macumbi yacu amahoro. Byose tubisabye Imana mu izina rya Yesu. Amen.